Titi mu bibazo hari umuntu wanyandikiye ntabwo muzi uriya mwana ariko avuga ati nareke kujya mu itangazamakuru. Buriya ku itangazamakuru naryo risigaye risa naho rishobora kuinfluencer positivement ou negativement imwe mu myanzuro. Ni umuntu yagufungishije cyangwa se waburanye ugatsinda cyangwa ukagirwa umwere none ukajya mu itangazamakuru wa muntu akomeza kwita agatoki ku kandi akibuka n'ingingo birengagije nguko uko bimeze birashoboka urukiko riba rwaramurekuye rwaramugize umwere pariki ntinyurwe yajurira ariko nawe agabanye iyo mihanda. Hari umusaza wampaye experience nawe umwana we byamubayeho gutyo hari umuntu wamwitendetseho niko tubivuga ariko yabwiye umwana bati cicika ntujye mu itangazamakuru. urabwika Umuntu yarampamagaye ati mubwire Titi Brown ntajye mu itangazamakuru. So niyikarume ategereze ubujurire bushobora guhabwa agaciro cyangwa bugateshwa agaciro bwa parike cyangwa se nibunahabwa agaciro yongera burane n'urukiko rwajuririwe rushobora kongera ukamugira umwere ariko nave muri media. Bunange niyo mpamvu ubona nitunze ntago nzongera kuvuga iminsi nagiye hariya kwa kundi mfa yango Karegeya yavuye muri Kimihurura ashwida. Yes, ni Karegeya Omar Pano twongeye kubana namwe tubasuhuza tubifuriza intangiriro nziza z'icyumweru aho muherereye. Twizere ko mumeze neza cyane na weekend iba yaragenze neza. Karegeya ndizera ko nawe ariko bimeze. Yes, nanjye ndaho weekend yagenze neza mu rugero kubera ko hari ibyakozwe n'ibitarashoboye gukorwa hari ibyo umuntu yigomwa kugira ngo igende neza. Cyumweru haba agomba kuba siporo massage ubukwe byinshi rero ntabwo byose ariko umuntu abitunganya ariko ikiza nuko twabonye dutangira ikindi cyumweru ikindi twakirangije neza akazi kagenze neza muri rusange. Yego. So rero ngira ngo ni byinshi biba bihari ariko hano ni mu masomo tuba tugira ngo twige tugire ibyo dusigarana kuri Pano rwose. Ibitekerezo birafunguye ni nayo mpamvu ari Pano. Ni nayo mpamvu kenshi mujya mwumva duhera ku ma comment muba mwatanze. Yes, ni wacu ariko nkuko munyumva kuri mikoro nitwa Jaras. Iyo mutabonye Karegeya kuri Jaras Official abari hano kuri Pano. So rero ibitekerezo mushobora gutanga kuri Jaras Official dushobora kubyifashisha hano cyane nabwo tugatanga umuryango umwe n'umuryango umwe cyane ko n'abadutuma abafatanya bikorwa bacu ni bamwe. Yego. Benshi tuba tugomba kucara tugarukaho Ikaro Plaza, Vekatu Green Tech, Giramata, Mwarimu Clement, Granite, Abani, abantu bose ni abafatanyabikorwa bacu kandi barakomeza. Burya umuntu ajya kugutuma ari uko yabanje kukwitegereza akabona uruwatumika. No kuvuga ngo abo bose babanza kuba abanyamuryango niko navuga. Bakabanza kuba abafana bacu bakabanza kuba abavandimwe bakatwibonamo hanyuma bakadutuma bakaba bizeye ko tuzatumika tutibagiwe na Nyandwi NM Vision Limited. Hanyuma rero turahera ku masomo amasomo menshi nyavana kwa Dashimu. Hari ayo mvana kwa Dashimu no umufatanyabikorwa turanakorana noneho amata yabyaye amavuta. Buriya munange ndamukurikira nyine nkamuvomaho. Dashimu hari ahantu avuga abantu muri cadre y'ibiganiro hari isomo yaduhaye ry'abantu 10 utagomba kwiringira gushyiramo icyizere cyawe. Wa mbere twaramuvuze ni umuntu utagira impuhwe utagaragaza impuhwe ibintu byose akajya yabona uri kuva amaraso ukabona yabona umwana kubisa undi nguma ati ongera indisha tumukome rero ntukamwizere. Uwa kabiri rero ni umuntu ushimishwa n'ibyago by'abandi. Isomo rya kabiri buriya shimira Dashimu kuko ni umufatanyabikorwa turanakorana noneho mata yabyaye amavuta turaganira n'igihe ngenda ibi biryoshye nkagenda nkamusuhuza nanjye nkajya kuri mikoro mu nzu y'ibitabo. Umunsi turavuga ku bantu Dashimu yavuze abantu 10 utagomba kugirira icyizere. Uje twatanze isomo rya mbere ko ari umuntu utagira impuhwe utagirira impuhwe abandi batoya bakuru abamuruta. Erega n'ibintu burya uzarebe wigeze kubona akana bigeze kwerekana Kicukiro kari gubrikora gafunga amazi yamenetse. Kare yabonye ati aya mazi leta izayishyura kangana gute
buriya rero burya ikintu cyose akigira impuhwe Yego. hari n'umundi muntu cyangwa ugasanga inzu iranyagirwa uruhande rumwe ahantu abantu batagera ugacaho ntube wabwira nyirinzi ati nyamara ahantu ushatse wahasana cyangwa se ugaca ku bana barakubitana baratukana ntikigira icyo bikubwira. So rero iwo niwe wa mbere kandi babaho benshi cyane muri buno buzima tubamo rega ahubwo natwe burya iko dufatwa yes bitewe n'umwuga nyine ntese iyo tukora ibiganiro ku bafunzwe ngo tubone views ariko imwe tuba tuzifite ariko ntiwazigaragaza mu kiganiro. Niyo mpamvu nyine ukora ikiganiro wakirangiza ukajya gusura umuryango w'ufunzwe ukajya kuri gereza cyane rwose. Buriya nizo uvuga uti uyu muntu wavuye mu muryango we abana be yasize bimeze bite ariko mu kiganiro ntago uzapfa kugaragara ntago watera imetero uzana wahita ubugama. Isomo rya kabiri rero ni umuntu utagomba kugira icyizere, ni umuntu wishimira ibyago byabaye ku bandi. Wa mbere nutagira impuhwe, wa kabiri nuwishimira ibyago byabaye ku bandi. Wabonye nawe se nawe byamubaho se minisitiri wamukora twari twarabivuze noneho arajya meya yakwegura urari kubyumva hari umuntu nigeze ghostinga hano ariko zuri bari bamumenyera bitwaye iki ahita avuga ngo Prince Kid ibyo byarangiye ntabwo wamuhostinze hano ni kwa Karegeye ntabwo ari kwa Jarasi ngo biriya bye byarangiye ntiwumva ugatangira buriya se nikabaye naruriye matene yahigwaga yahija wahekwaga agiye kwigenza. Iyo byose ni ibintu biba bigaragaza ko wishimiye ko umuntu amanutse. Mufatira iryo bandi nyakwigendera Joe niyo bavuga ngo abanyarwanda bavukana PhD ebyiri donc bafite PhD ebyiri bose bavukana. Pull him down push him down. Pull him down ni umuntu wari warazamutse ugahororanira ko amanuka yamanuka ugaserebura. Hanyuma hakaba na push him down ni umuntu usanzwe hasi yajya kuzamura ugashaka ngo atsindagira agumeyo. Ibyo byose ni ibyago by'abantu. Tukabifata nk'ibisanzwe tukabihindura ibiganiro mu tubari mu bukwe mu biki wamubonye ni kuri yabaye se nawe se yajya yabona. Hari umuntu ndaza ku n'amazina ashatse navuga ko ni ibintu bya kera cyane. Hari umuntu wari burugumestre wa mu burasirazuba nka Rusumo hari noneho sinzi amakosa yakoze bamukuraho noneho umuminisitiri wamukuyeho icyo gihe hariho bazivamo noneho uwo mugabo avuye Rusumo ajya gukorangira ngo nko muri HCR ntago ndavuga inkambi yabagamo noneho bakuyeho bazivamo ati bazivamo abonye ko na nyina wundi abyara umuhungu ariko kuvuga ngo yarazi ko atazasimburwa na nyina nicyo kivuga ngo nyina wundi abyara umuhungu ni ukuvuga ngo wishimiye ko hari undi wavuye aho yarari. So rero abo bantu rero ikigamijwe no kuvuga ngo ese uyu muntu nuwo washyiramo icyizere ese nushyiramo icyizere nawe nibikuwo nuko bizagenda. So rero dashima kongera akavuga abantu mu biganiro kugira ngo ukarasa abantu barimo ibyiciro bitatu. Hari icyiciro kivuga ku bantu wabonye uko yambaye ariko wabonye umugore we yewe noneho se uzi ko yaje adasokoje ayiwe mbese inkweto yarahengamye ikora ry'ishati ryaracitse kuvuga ku bantu. Icyiciro cya kabiri ni icy'abantu bavuga ku bintu mbega inzu nziza we yawawe ariko iyi pantaro wayiguriye he niko wari wajya ku Kivu wabonye match ariko ego umutoza uzi ibinyamatwariye burabukwe ariko burabukwe bwari fake umuziki wari mubi nuko abo rero bavuga ku bintu ni icyiciro cya kabiri baba bari aho nyine byo kwirangaza ntacyo bica nta n'icyo bakiza nigura inzoga twinywera ariko babandi ba mbere hari icyo bica
bamwe bavuga ku bantu ku bantu. urumva igihe cyose umuntu ntabwo ubuzima bw'umuntu ari umurongo ugororotse igihe cyose turakotora tuvuga ibyo tutashoboye tutazi hari abaduha amakuru atariyo tukayatangaza ni byinshi byatuvugwaho haba mu kazi haba mu buzima busanzwe nta rugo rusa n'urundi abana bawe bashobora kuba biga muri nayini abanje biga mu ishuri riri prive ryiyubashye undi yiga muri international ariko iyo ugiye muri aba se burya abana be biga hariya yampaye n'amafaranga akorera abo rero hari icyo bangiza none icyanyuma cy'abafite ibyo bubaka baganira ku bijya mbere akavuga ati se wamenye ko muri sako bashyizemo amafaranga kandi ku nguzanyo bazigabanije ndagutiza ingwate baguhe ndagutiza ingwate niba gusaba ingwate uzaze ngutize none ubona ariya amafaranga urangiza inzu yawe undi akakubwira ati uziko muri rebu hari buruse zo kujya muri Singapore kandi imyanya iracyahari urumva cyangwa nkaguha link tukaganira uziko muri Swede hari formation y'abanyamakuru kandi bazatanga certificate ibintu nk'ibyo urabyumva abo rero nibo bantu bakagombye abo nibo muganira ukagira icyo ubakura waguza akakantu kejo uzakunguka odese fasho cyane waguza akakantu hari kamera iri ku isoko kandi YouTube yawe ikeneye YouTube yawe kugira ngo ubone views bizagenda bityo urabyumva cyane cyangwa se rero amafaranga wakoze uyu murongo amafaranga uvana kuri YouTube wagiye uguramo agahene buri kwezi buri uko uhembwa ukagura agahene uzi ko umwaka uzashira ufite ihene 12 zaranahatse ko ntarabikubwira oya kutanyizera ari byo ujye umubwira ariko uziko uguzi ihene buri kwezi mu mwaka waba ufite ihene 12 zarabyaye ukagira umukumbi ni bande se babiri cyetse kuyanywera byo urumva abo ba gatatu rero nibo igihe cyose wakagombye kwicara wanariza iyo usesengura ibiganiro by'abantu naho wagombye kurebera ese baravuga abantu ese baravuga ku bintu ese baravuga ku cyajya mbere umusoro wagabanutse umuntu akavuga ati hasohotse ise tegeko guhinduranya ubutaka ntago cyishyura nugura ubutaka ntuzishyure ya mafaranga kuvugurura akakubwira kuvugurura icyangombwa cy'ubutaka icyangombwa cyo kubaka bagishyize ku murenge ayo makuru ariko apana kuvuga ngo gitifu uziko gitifu asigaye agenda nakanaka so what uziko gitifu yaguze imodoka none uziko kanaka bavuga ku bintu imodoka zikomera champagne ko zirutanwa uziko Hennessy ni ihenda abo nabavuga ku bintu Hennessy araryoha we tuzizinga yo kwantuza aho kukubwira ati dushinga akabari natwe tuyotse nk'iyo kwantuza ariko bavuga ngo zengaro kwantuza ntayiri ejo ari twahuriye muri sauna atangira burushete ya piripiri se irimo irahora munsi rite vuba ngende burushete yo muri piripiri aho ukunda akakubwira ati ariko buriya wa mwana wawe ko ashomereye waguze waje agakora akajya muri formation hari umuntu ntabwo tuziranye reka mwamamaze kuko ni inshuti ya Dashimu w'umusiramu ukora ama formation menshi cyane akora kuri City Radio yitwa nde biseruka Abdul Karim atanga amahugurwa menshi iminsi 30 umuntu akaza akavuga ati ariko ko biseruka ahugura abantu ku iminsi 30 ku kwezi bukishura 30 cyangwa 50 umwana wawe aho gushomera yagiye agakora yo formation akiga gukora amandazi noneho akiga gukora amandazi n'isambusa mu gihe ashomereye akaba bikuruka mugura agafarini akavuga ati uyu mwana kugira ngo abe yicaye ategereje ko ajya muri kaminuza niyikoze kwa biseruka bamwigishe gukora amandazi n'isambusa nzakurangira amabutike ajya bahereza nuko abantu ibyo nibyo abantu baganira iterambere bakubwira ati wenda abarenze bakarenga imipaka bakavuga ko Dubai ibintu bicuruzwa ukuntu ibintu biza uko batanga restaurant ibyo nabibwiye Ikaro Plaza kuvuga ati uragenda ku mwaka baguha bonus ibintu nk'ibyo ntukarangura haje urangura hangaha baragutwaza wava Dubai ukajya mu Bushinwa wavayo ukajya ha burya mu bakabiri mu cyiciro cya kabiri naho bavugana abagabo usanga igihe cyose babivugira ku bagore mugore base gutyo ari sauna nigeze kujya basanga ibyo bivugira gusa
ariko harikaba niyo ugiye mukavuga uti iyo ushaka icyangombwa cyo kubaka uca gutya ukagira gutya ukareba kanaka nk'uwo hari ikintu cyangwa iyo ushaka gushinga cano imyaka nabaye kuri YouTube ntabwo narizi uko bigenda ukuntu nagira ariko umuntu umwe niwe yigeze kubimbwira mushimira Imana yakiza Theogene aranamfasha kuyifungura nubwo yajemo akabazo nari nayiguze nundi nawe uramfasha urumva abandi se bose twabana narizi ko ari ibintu biraho by'ababuze ibyo bakora ahubwo akabona baza bakaguca intege bati uzabishobora oya hari n'abambwiraga ngo hari inzego ngo hari umugore mwiza uba mu nzego ngo ahita guhamagara ufite n'inyinya w'inzobe ngo ahita guhamagara Karegeye uraho numvise ngo ufite cani twika bakabwira reba iyi ngiyi amezi maze nta rwego rurampamagara pe cyokora hari urwanyandikiye rumbwira ko ikiganiro nakoze nduvugaho haba harimo ibitajyanye n'ukuri ubwo turimo turabidiringa urumva rero abantu mu byiciro byabo ibyo baganira tujye tureba kuko urumva mu gihugu nk'iki ubwo ndimo ndinjira nk'ubijya gusa na politike ndabizi ko utari wabishyize ku murongo w'ibyigo ese igihugu cy'u Rwanda aho cyavuye aho kigeze n'ibibazo bicyugarije izo kategori ebyiri za mbere aricyo zirufasha turacyafite imirire mibi turacyafite ibiciro by'ibiribwa biri hejuru bigenda bigabanuka gake gake turacyafite abana bata ishuri turacyafite amakimbirane mu muryango turacyafite ubukungu butazamuka turacyafite uduce tukirimo ingengabitekerezo ya jenoside turacyafite za munyangire ariko usanga cya cyiciro cya mbere wavuze gisapotinga n'ibyo bintu uri kuvugaho ariko none ugasanga twibereye mu biganiro burya umva shajara nugura imodoka uzagure vewe ibyo tukaba muri ibyo imodoka ni benzi inzu ni kadastre turibwe twivuga ngo ntureke umuntu inzira yamuvana aho ari urabyumva ntuzi niba abana be biga ntubanje kumaza harya umwana wawe yiga hehe reka nkurangire umwarimu uzajya amufasha muri weekend ibintu nk'ibi coaching reka nkurangire ishuri ryiza kandi ryishyuza make umwana wawe yari yatsinze bamwohereza bishyiga yagize angahe uzazane birote turebe weje ukajya kumva ukabona mugejeje mu ishuri ry'abafurere urabyumva ibintu nk'ibyo ese kera ku seminari kera ibizamini by'abajya mu seminari twajyaga tubikora mu maparuwase yacu ariko puro mama hari ibyahindutse ukabwira umubyeyi ati ariko umwana wagira angahe wari uzi ko iseminari yizaza iza gukoreshereza ibizamini Kimironko atarabizi none umwana wawe kugira ngo azajye mu kizami cya rusange agakora n'iki seminari akaba bizi ko iwendi ya Rweseri izakorera Sainte Famille yazazi ikorere ntuza Kimironko kuri Pacisi niyo turu ukayimwereka guhana linye wana links vara iyo cyiciro cya gatatu rero abo bantu ni bake ariko ubu niba umuntu yagombye kuba kaneme ariko urumva pa raporo ya societe turimo ntabwo ari kwirwa tuvuga imipira ejo bundi nashatse kubaza abana abanyamakuru bacu bakora muri siporo ama interview baha abafana ukareba umuntu akakubwira ngo navuye Mageragere ngo nje gufana ngo ikipe runaka agatenge karacitse abandi ukabona ngo navuye Nyaruguru ikipe ngo ikipe yanjye iratsinze se we watsinze wakoze siporo gusa ariko hari ibindi wakabaye ukora mu kigare noneho ntuza n'umukuru w'abafana ntabe yabwiye ati bafana banjye namwe mujye mugerageza mwiteze imbere yego bakeya ndabibonye hari abagiye hari umufana ariko bafashanya yego barafashanya hari ikipe ikunzwe n'abantu benshi yakoze ntuza ifite umukiriya ugurisha ukora ibigati noneho yashyiramo envelope ya kipe akagira pourcentage ijya ku ikipe na wa wundi agatera imbere aho nibura gufana nibyo umugati n'igikundiro okay ikipe nayo mvuze ari kimwe gikundiro irazwe ni ukuvuga ngo gikundiro kuyifana byongera iki
birafasha umuntu muri business. Tuzi na company ya assurance yajyaga ivuga ko ufasha assurance ari 15% ijya kuri Gikundiro n'urugero. Ibyo ni uguhana amariye, ariko kuvuga ngo ngiye gufana gusanga ikipe, ibyo twajyaga tubijya kera turi abana tujya kureba zebre, ariko twacitse imirimo. Ni ukuvuga ngo abantu bakagira ibindi baganiraho bitambuka. Ngewe nshimira benshi by the way, ibintu ntangaza hano byinshi. Hari ibyo nabonye, hari ibyo niyumviye, ariko mfite n'abamfasha bati iyi content yagufasha kandi koko bibyara umusaruro. Kumbwira ngo kanaka dore inzi komeye, wenda tunakivaho ntekereza ko gifite aho gihuriye n'icyo ugeze kuvuga ushize, usanga n'ubundi inshuti imizi ziva muri abo bantu ba gatatu. Umuntu uguharinye kuko umuntu ukubwira ngo murabani, umuntu wabagemuriraga inkoko yagiye gukorera Mozambique, ako gasoko wagakoze fatirana. None se iyo ugemuye murabani inkoko umwaka 2 ntugura akabanza hano wenda cyangwa ibatsinda cyahareresha wara nuko abantu babana abo ngabo nibo baganira ibizima. Ariko kumubwira kipe yacu yatsinzwe, umutoza twiciye ikipe, dore abenzi ko kwa Mukamana, yego imodoka nziza, imodoka itanywa. So muri make rero ubwo narimereye ku isomo ry'abantu bishimira ibyago by'abandi, by'abantu bavuga abantu. Niyo mpamvu buriya ibyo byose biriya uteganya kumbaza byose bijyanye no kuvuga abantu. Nta kintu nabonye umuntu arashinga kawohenije inzira izarizo zose ko gufasha abana. Banzu rebe ise kuko abo bana arabafasha, ariko niba bafasha wigaca intege, bigateranya na rubanda. Donc umuntu ahinduye domaine, yari umunyamakuru wabaye umusesenguzi, yakoraga kuri radio, yabaye wa televiziyo, aho kugira ngo ubyumve ko ari progression avuga ati ariko suriya we azazizenguruka zose. Urabyumva? So rero ni ibyo ngibyo. Wenda utaranajya kure yaho ngaho warugeze, waruvuze umuntu ashinze akawenije, n'ubundi ndashaka kujya kuri isaga, n'ubundi maze iminsi ihari, n'ubundi tugendera ku biba byavuzwe n'amakomantere kugira ngo nayo masomo aboneke. Saga n'ubundi yari ihari muri minsi ishize ni ya DJ Brianne ndetse n'umunyamakuru Yago akaba n'umuhanzi. Yego. Ni saga yatangiriye ku mbuga nkoranyambaga n'ubundi. Yego. Kuko n'ubundi naho twabamenyeye muri Ruraka. Uruvuze uti ibyo bintu byo kuvuga umuntu akoza akantu azamera nk'urukasa. Muri bintu bavuze nta na kimwe cyakakije umuriro. Niba DJ Brian yarashinze ONG afite abana afasha, numvise ko arabyivugira, bavuze ko bari munsi ya jari, wabishaka yanabasura, ariko nicyo gitekerezo yakigize. Amafaranga aza niyo yafatamo make ya communication cyangwa se na transport, byanze bikunze niba bafite, c'est-à-dire ko amafaranga ataje, abatera nkunga iyo batayohereje ashobora kuba afata muye kujya kureba yo kwisahane ye ngo amafaranga ava muri diaspora ayatungisha abana menshi akayirira. Ibyo ni nko guca intege initiative, ariko d'abord iki gitekerezo yarakigize. Ese kukige nareba umuntu nka kritika umuntu washinze ONG yo gufasha abana, nge nta numwe ndafasha. Acyo ni ikibazo. Ndimo ndabona amakosa y'abakora. Urabona ya modoka agendamo kuko yavuze ko ari umuntu wabahaye isambu irimo ibibanza bine, nubwo atavuze niba ari mu mujyi wa Kigali cyangwa ahariho hose. Ubutaka bwo mu Rwanda turabuzi, ubutaka. Urabyumva? Wowe aho kugira ngo niba DJ Brian avuga ati umuntu yaduhaye ikibanza, wowe muri cya kibanza ntuvuze uti wenda ngewe mfite agakamyo babamenene mutubuye cyangwa se babahe ferabeto za kangahe zingana gutya, ugiye kuvuga ngo ya modoka agendamo na amafaranga. Umuntu ashobora no kumuha imodoka yo kugira ngo afashe babana. Imiryango itari ya leta myinshi igira abaterankunga, abaterankunga ashobora kuguha ikinyabiziga, ashobora kukwishyura inzu yo gukoreramo, cyangwa se akakwishyurira ibikorwa rusange. Na za AAA Rutayisire yabayemo, yarabivuze ko we avamo banamuhaye imodoka yagendagamo. So kuba wabona kado y'imodoka kubera ibyo wakoraga, ntabwo bivuze ko ibyo ukora ubikora nabi. Ariko nanone kuba waprofita bimwe mu byo ukora, kuba waprofita ku byo ukora utarigeze agira na kimwe, ari ukuvuga gusa. Niho bitandukaniye. So nukuvuga ngo ibiganiro byakabaye kuvuga ngo ese uyu mukobwa ni umukobwa n'umugore DJ Brian n'umukobwa tumutera inkunga ki abo bana? Ese niba afite abana senkani nibo gusa? Niba afite abana senkani
nibo gusa ntago yagira 80 abonye ubushobozi. Numvise ngo ashaka kuzaba hano Noheli, namushimye cyane, simuzi ariko niyumva mwebwe we mujya mumenyana uzamubwiye ko tuzamuha umwanya uhagije abisobanure abantu niba tugeze muri Noheli hari abana batazayibona, we niba azabasha kuyiha bagera kuri 50. Ni igikorwa gikomeye, yagombye guterwa inkunga morale cyangwa financier iganisha aho hantu kugira ngo abo bana bamererwe neza. Nabi igihugu by the way cyane. Yes, ikiza cye nuko nabonye nawe yageze aho niba yarabonye bishobora kuzateza impagarara, ONG ayikuraho ayishyira mu maboko ya body, nawe ashobora kuba ari member ayita ngo organisation la perle. Nabikunze cyane, ntabwo muzi, ntabwo nari nzi ko aba DJ bageraho bakabuka bakajya muri ibyo bikorwa biri caritatif na social. N'umwihariko we voilà, kubica amazi bundi bigendera kuvuga ngo bamubona acanga imiziki, ariko ntabwo bamenye, ntabwo none atangiye gucanga ifiriti n'umuceri acangira abana, abacangamo amata, bibaye ikibazo. Wa mucanzi w'imiziki acanga ibiryo ahereza abana badafite kivurira. Ibyo ubundi yagombye guhabwa courage kanyira kumubwira ati Brian, uziko muri Amerika hari umuryango uri gushaka abana ufasha kwiga. Yego, wamubwira ko kantu agahita ashaka wa muryango akavanamo nka minerivare y'abana 10 mu bashinga. Ibyo nibyo akeneye, akumubwira urayarya, ariko arayarya yayashatse. Cyo ni ikintu kimwe. Donc nibyo bya bindi rero kuba abantu ho kugira ngo baganire ku byateze, niyo yagashinze ukakamenya inama umugira niyi, niba nashinze agacano kakamenyekana, wambwira uti gorora ibiganiro byawe tubikunda harimo gutya, zana batumirwa kanaka, iki giki kivugeho. Ejo ndi hari umunsi w'abarimu. Yego, nshimire maîtresse wanjye wanyigishije, twari twarawukozeho mbere. Umunsi w'abarimu wari kuri 5 z'ukwa 10, ariko bawuserebuye ngira ngo muri kino cyumweru gishize. Noneho umwarimu umwe arambwira ati ariko kuki batajya bita ku barimu barangije kariyeri bari muri pension n'urugero. Icyo ni igitekerezo watanga, ariko kuvuga dore babayeho nabi, no, so what, ahubwo bakorerwa iki? Ndabyibuka i Burundi, leta nshya y'u Burundi imara kujyaho, habagaho ntuza habaye ikintu cyo kuvuga ngo ku munsi w'ubwigenge cyangwa mu yandi ma festivité, mu minsi mikuru abantu bakadefira, kaminuza zikadefira, secondaire zikadefira. Noneho muri tribune hicaye bakaregeye, abantu bigishije Karegeya barimo baranca imbere badefira imbere yanjye. I Burundi icyo nta cyari gihari. Umwarimu wabaga afite uwo yigishije wicayemo ahandi nawe yavagamo. Urumva ko kantu? Umwarimu wigishije muri babandi bicaye muri tribune hakaba harimo umwana yigishije, nawe ntiyadefiraga, yicaraga muri babandi kuko ahari kubera ibyo yamuhaye. Urumva ko ka pratique, urumva? So bishatse kuvuga ngo kuki abantu bataganira ibintu, wakosora iki avuga ngo kanaka ngo muri yase ko ariko yabaye, murabizi wango na wa mwana wo kwa kanaka nuwe ko yago batamworohera inkuru ukuvuga ngo inkuru habonetse undi mwana wa kanaka. So what? Nibyo baba bayakora yago uje ngo yanyimya y'ikinini ari naho nabonye ari kubivuga. Yago nawe buriya, yago nawe ibintu aba contre 6 bashobora kuzamukiraho, gushiftinga from YouTube to music. Abari inshuti ze aba YouTuber biravugwa nge ntibirambaho. Niyo byambaho byaba byoroheje ngo barashukana bategana imitego, donc ku nkuru runaka mwapanga kugirana ikiganiro, donc akagukwepa, ariko sinzi impamvu. Ejo hari umuntu twaganirira arambwira ati ariko kukisinarije ejo bundi kwa gatandatu, kukisinarije idashoboka mu banyamakuru bagafatanya bagafashanya bakareba cyane cyane. Noneho abo muri nuza, abo muri ku mihanda social media babona buri wese ari gutega undi mutego, kanaka yavuze iki ukazana ngo ndaruko kanaka yabibonye. Ibi byose rero aho kugira ngo abantu bagirane inama duhurize hamwe, kuko by the way turubaka igihugu by the way uwabishaka utabishaka muhanganye ku isahani ku mbe. So rero ibyo ngibyo iriya saga ufite yose naho ishingiye, ikongera gashingira isomo nakuyemo. Rero isomo nakuyemo, Rudasumbwa niba yarambeshye ariko ndumva atambeshya, ambwira ati twari live mu kiganiro aha no hakurya kwa Yongo, avuga ati
uwo mwambaranye ubusa uwakwambariye ubusa ntazakwambarana ubusa ntazakwambarana ubusa ntazakurarana ubusa ntazicwe n'irungu. Nkongera nkavuga nti nigeze kubivuga mu kiganiro ndavuga ngo ese ko n'inzego z'umutekano zigarukira kuri portaye abashyitsi bakagarukira muri salo ni gute ba nyir'ubwite bo mu cyumba amabanga yo mu mashuka ajya hanze? Bigenda bite kugira ngo umuntu muzima ku bushake bwe ku bintu byumvikanyweho mwinjiranye mu mashuka birangiye mubishyize hanze gute? Aho niho mbona muri dosiye ya Yago na wa mukobwa bitari byiza. Ari byiza ko Yago batamworoheye umuntu aravuga ati nkwanike yamwanike ngo hamwe nkuhenere ubanje gushima ko yakurongoye neza niko yavuze. Yego hajya ngo ni swingi ubanje ko swingi ni indirimbo bari gukora ya Yago bari kuri studio bari gukorera iyo ndirimbo ngo cyagiye muri swingi uriya se nawe ni uwo muri iyo industry nawe yari yaje bundi nk'umuhanzi nawe ni umuhanzi hanyuma bavuye muri swingi yibagirwa sharijeri ubu sinarinzi swingi baragenda ajya gutirura sharijeri urabyumva ajya gushaka indahuzo bararahurana none ejo ati kuri space wandongoye neza ariko rwose byararangiye nabonye undi she's very beautiful ntabwo ubundi pe ntabwo ubundi uretse kangu urugero ntabwo rwabayeho cyangwa se rwabayeho mu majyepfo umugabo yaragiye aravuga ati kanaka ati umugore wa Jarasi abwira umuyobozi wari uzi ko Jarasi wari uzi ko mbonye umugore wa Jarasi na Fisi ahantu niba yarashyizeho basambana cyangwa baryamanye ibintu nk'ibyo. Umuyobozi nawe atubiza inteko y'abaturage ati hano rero mu mudugudu wacu harimo ikibazo ngaho Karegeye haguruka ubivuge. Karegeye arahaguruka ati mu buzima busanzwe nubwo byaba bibaho sindabona umuntu uryamanye n'undi kabisa. Umuntu uryamanye n'undi ntaboneka. Kuryama ni mu ibanga, ni icyumba kifunze ariko ibirimo bisohoka biterero. Iyo niyo societe nshaka kubona. Ibirimo ibyabereye ko hari hakinze kuki bisohorwa na ba nyirabyo. Umukobwa akavuga ko yabitewe nuko yananijwe. Ananizwa n'iki? Kugeraho ajya kubivuga. Wa undi w'Ibugande se bahamagaraga ngo atange Bruce Melody ko yatsimbaraye. Uwo ni umujinya ungana ute wo kujya kuvuga amabanga yawe. Ntabwo ari question de maturité ariko ni societe irwaye tout simplement. Kubera ko twamenyere societe ivuga abantu biba ngombwa kugeraho nawe ukivuga. None se ni ishema buriya? Kujya hariya wandongoye neza undi ati waje kwirongoza. Come on. Ibyo rero nuvuga ngo iyo societe itagira ni nk'imbura gihana. Societe itagira kirazira ngo abantu bumve ko amabanga yo mu mashuka no mu cyumba munsi ya mustikeri agumiyo usibye abashakanye nabo kugira ngo wemeze ko baryamana. Uwo mugabo Karegeya w'Ibutare avuga ati nubwo bibaho sindabona umugore uryamanye n'umugabo. Igihamya kiza ari hehe? Ni umwana. Nabinjira mu cyumba kimwe abinjira mu gipangu kimwe bakinjira muri sari mu nzu imwe bakinjira mu cyumba kimwe ejo ukabona hajemo umwana. Niyo yaba aturuka ahandi ari uwabo pe. Uhita uvuga ati aba bantu bo bararyamana mu kazi kose. Nta yindi gihamya uzabyihorere. Nta yindi gihamya yuko abantu binjiye mu cyumba kimwe baryamanye nuko havamo umwana. Iyo ntawe uvuyemo ubwo ni nkaho nta byabaye cyane rwose. So rero tukagera ahantu noneho umuntu ashyira hanze hari abagenda kubera iyi mihanda irasaza. Iyi mihanda irasaza harimo n'ibindi bintu bya rungu bisunika ukabona umuntu araje agiye gutanga ikiganiro akavuga ko yabanaga n'umugabo undi agiye kuvuga ko yabanaga n'umugore. Ibyo ubundi byari kirazira. Reka nkubwize ukuri ubundi mu kinyarwanda n'umugore ubyaye kabiri ntashobora kukwemera ko yigeze abonana n'umugabo. Urumva? So rero none ibintu twabigize twarabibanarije
turavuga uburyohe bwabyo, turavuga ububihe bwabyo, turavuga amazi, turavuga icyavuyemo, turajya gupimisha ADN. Ngewe ukungana uko nzi data na mama kandi nta ADN yigeze ipima. Aho iziye ngo kuki utemera ADN? Come on. Icyakabiri ariko nanone irindi somo nanone tugiye twibwirira abagabo. Gupimisha ADN ntacyo bitwaye, si urushinge ngo rurakujuru. Kuki wemera ko bapima malaria ukanga ko bapima ADN ngo umenye ko umwana ari uwawe? Bitwaye iki? Ntabwo wakananije. Ujye ibikwepa ntabwo Icyakabiri niba uzi neza ko wabonanye n'umuntu mudahuje igitsina utikingiye kuki akubwira ngo ndatwite ugatangira kwiraza inyanza. Sinjye mugabo utere ndagiye nyiri guteze, ariko nawe ufitemo uruhare. Keretse uvuga uti uwo mukobwa sindamukoraho. Ibyo nabyemera, ariko uri kandida. Niba abonana na benshi nawe uri umukandida, genda utanga ibyawe. Nta kantu gato yasinzi bashobora kugufata urwara amacandwe, amarira cyangwa umusatsi, bagapima basanga atari uwawe, it's okay. Basanga ari n'uwawe, ariko nawe ukabwira umuryango wawe, bakuru bawe, bashiki bawe uti nyamara hari urubuto rwanjye, nubwo ntacyo ntangayo, nyina arishoboye aramwirerera, ariko n'uwanjye. Kuki tutagira ubwo nabyo byakabaye rwose. Kuki abantu abagabo bakabaye kuki abantu babikira cyo kunanizanya. Ariko hari n'abagore nabo baba bishaka bagira ngo azaguharabike. Ejo bundi nujya kuzamuka nibatangira yellow paper nihatangira arya yaguhitwa Nyarwaya. Twigeze guhura mu kiganiro kwa Innocent. Nihasohoka yellow paper yanditseho Nyarwaya uriya zamura gatoki. Hari n'abagore babikora ari icyo bagamije. Amati umugabo byaraguzwa se baramuha. Urumva nibyo nakuze imanza niba nabivuze bya pull him down na push him down. Hari abagore nabo arwanira ADN atari ku nyungu z'umwana, ariko kugira ngo atege umutego umugabo nazamuka asohotse ku yellow paper Nyarwaya ni wa wundi ni wa wundi gutya na gutya. So ibyo bintu byose rero abantu bagombye kugira kunyungu z'umwana. Umwana kintu wenda kumenya se kuri no ka yagoye nanakivuza aravuga ati mucunge neza abantu bamvuga mfite igikorwa. Voilà. Ugacunga nyine nibyo nkubwira nyine umuntu bagatangira kumuvuga hari uko yatangiye kuzamuka mu gihe yari ari hahandi reka da ati ko bari baracecetse nkaba mvuze ko mfite igitaramo. Ibyo bintu rero wamugana ubwo nibyo bisi bugambanyi. Nubwo ikiganiro uko nagikurikiye nakirebye inshuro 3 uriya mugabo Godfather niwe moderator nashimye ko avuga ati nanjye ntimunza ati muraryana muziranye nge tumenyanye byagenda bite ntago nabakira. Hari akandi kantu bushize kuri ya dossier ya Bruce Melody abaza umunyamakuru ngo iyi nkuru wayikoze wumva imari icy'abantu. So hariya rero nakunze ukuntu ni nawe wakoze yago. Voilà. Nakunze rero ukuntu ya moderatinze kandi agakonkurudinga avuga buri wese amurehabilita mu mwanya we. Ariko pratikoma niba umuntu ashobora gusohora amakuru kugira ngo undi amanuke pull him down push him down agumiyo aguma underground cyangwa umuhanura aho yarageze yaba ari societe mbi. Kandi hari byinshi byiza byo kuba byavugwa byashyirike hari amatopiki meza yagira aho ageze igihugu heza, ariko wenda atagira views nabyo nukubireba atagira. Ariko umuntu ushobora kureba mu buryo bumwe cyangwa ubundi bigakorwaho aho kwicara ureba umuntu yageze kuri iki ageze kuri iki umukobwa yatangira yazamuka ni kanaka wahamugejeje. Ubona ko atari ibintu byiza cyane. Ni saga yagaragayemo ikintu kuri buri ruhande rusa nkaho rugaragaza ko rwagambaniwe, niko nabivuga. Yagoye bigaragaje cyane avuga ko ari ubugambanyi ari gukorerwa, ariko n'indi side nayo ikumvikanisha ko ibyo Yago yavuze. No, Yago yabanje avuga ko yagambaniwe bavuga ko yateye umukobwa inda. Umukobwa nawe baramuhamagaye arabyivugira ati wandongoye neza ariko byararangiye. Icyo shaka ni ADN ukemera ko umwana ari uwawe. Bati byageze hanze bite? Yago yumva ko ari Brianne Dr. DJ Brianne na Jihadi babikwirakwije. Bahamagara uwitwa Kadete nabikurikiye. Uwitwa Kadete ngo uba hanze ujya mu Rwanda abari ubisobanura rwose umumama mwiza ufasha ati Jihad aravuga ati ngaho Godufa ati ubwo ntubyiyumve ati suko byagenze. Kadete ngo yashakaga yarafite gahunda yo kujya gufasha muri Nyaruguru
noneho ashaka abwira abwira Yago ati waje tukajyana wamerekeje ati uzajyana nande nzajyana na DJ Brianne na Jihad ati ahubwo niba ukorana nabo uri umwanzi wawe urumva aravuye mu mperekeze gusa kuba yerekeza umuntu ese ubundi ahubwo se abantu se mudahuza mutumuwe n'undi muntu umwe nimwahura umuntu mutari inshuti undi inshuti yanyu mwembi batumiye mwataha ubukwe mwamutabara cyangwa mukagira muti urumva haba hari mutuntu nibyo rero byagoranye gusobanura ariko noneho nyuma yagowe yataka avuga ati abantu bigize aba DJ birwa bafata amafaranga bavuga ko bafasha abana nta bihari ejo muri space kwisobanura avuga ati nta zina navuze ariko ati DJ ufite organization ifasha abana ati se harundi hanyuma mwakoranye ibiganiro sinzi ukuntu Jihad we yamuvuze ntago bigisubiraho nuko ibyo rero biteza saga uriya mugabo nawe umurongo we nakomeze nawe ntiyimenyekanishe yarafite ikiganiro cyakukiwe n'abantu bari mu 2300 ariko ikiza cye kuba ari anonymous vraiment niba abantu batamuzi nakomeze kuko nawe byarangiye abonye donc ari ubutiku gusa n'ubutiriganya n'ubukugambana ngira ngo bimuzamurira credibility voilà yigaragaje yagira santima ariko uburyo ahagarara mu bibazo wenda ashobora kuba yateshuka uwundi munsi ariko byinshi maze kumva abasa n'uhagaze hagati Godfather yes ayo organize ikintu ati iki ngiki kugira abantu bacyumve bagikurikire agahamagara bavugwamo bose yego bakavuga so urumva rero n'amasomo tuba dukura mu bintu bigenda biba nta uba wifuza ko abantu bashyamirana yera nivyo narinzi amahire nabonye Brianne yaracuranze indirimbo ya Yago mu gitaramo ndavuga nti wenda no buryo bwo koroshya ibintu ntabyo ntabyo narinzi ntago ayo masaga ntayo nari naramenye nabyumviye kuri space ariko byo gutera inda nta nubwo byakabaye ishu rwose n'umukobwa nawe n'abakobwa b'iki gihe babifura umuhungu niwe waremeye umuntu ujya kubyasasa no gushima vuga ko ari unamushima ko erega buriya niyo mpamvu nizere ko bitazajyamo kuko niba rade ni haguruka ni krado kuko nta cyaha cyabayemo yarijyanye yarigemuye umuhungu aramutunganya ava yashima atahana n'urubuto nuza type nawe Yago bamubaza bati havuga ati ngiye ndi umuhungu igare bitandukanye ntago oya ndi umuhungu d'abord nuko ntago ndi mariye nta mugore mfite unsuye angemuriye nakira ingemu undemeye ndakira icya kabiri ndi muzima kuko nabashije gutera icumu rikava mu biganza n'ikimenyimenyi arimo aravuga ko havuye mu mwana se ni igisebo ahubwo umukobwa kucyabishyira hanze niyegere uko urugwiro bagiranye kugira bagere kuri icyo gikorwa nibongere babinyuremo na ADN zipimwe cyane nta mugaga wo gupimisha ADN nta kirenzemo ahubwo akandi kadosiye numvise neza bamubajije nako gutamba umuntu umwana babanaga wavuye Tabagwe umuhungu Kamemu niwe yaravuye Tabagwe nawe ku Gafaru yaragerageje kabisa ni kure wegera za Karama inyuma ya za Nyaruremiyo niba yarahavuye rero akaba abasha kujegeza gutya umujyi wa Kigali yaragerageje icyo bavuze rero ndagaruka ku gutamba kuba umuntu yapfa ari inshuti yawe abantu bakavuga ko wamutambye bikeneye message ziri specific ziri clear zo kuvana mu mitwe abo bantu mu mitwe y'abo bantu kuvuga ngo umuntu ufuye wese yabaye igitambo umwana napfa umubyeyi yamutambye umugore napfa umugabo yamutambye kuba stariho barabivuga cyane no ubutamba heheze abigisha mu nsengero nibongeye Melody wese niwe bavuze ngo yatanze nyirakuru mu minsi ishize umuntu mama naramutanze rero nuko umuntu abaho abagomba kuzapfa akagira n'ikimwica ntawe uzatura nk'umusozi so kuva rero ngo umuntu arapfuye ngo bamutambye uwo muhungu we wa Nyagatare muri Tabagwe ngo bamusanze umurambo bawusanze mu mugezi Yago yibereye i Kigali ataza aho umwana ari yari yamushingiye akantu ka Rikasitowa agiriye afite udufaranga naho waba utadufite bakurangiza naho ibyo ni ibisanzwe abagizi ba nabi baruzuye ariko bavo kanaka yatambye abahora bapfase abo tubona muri Nyabarongo abo tubona muri Nyabugogo batambwe nande ni ikibazo ariko kubera ko yari inshuti Yago babanye mu nzu bibaye kumutamba so izo ni inyisho ari RGB yagombye kubwira abanyamadini na Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda
abantu bakavanamo ibyo bintu biri tabu kandi pa tabu komutere ibintu no fonde biri mythique no fact urumva gutamba ngo bigende bitese ariko ubwo niki watanga waba ukeneye kugira ngo utange umuntu ubusaba kire bose tuvuge ko baba batambye abantu ufasha amazu meza ari i Kigali amakadasire nk'ibihumbi 5 buri wese buri nzu yaratambweho umuntu twaba twarashize cyane twaba twarashize nk'aba bandi kera batwigishaga ngo nguko umugabekazi yahagurukaga ngo abasore ngo abana b'ibisore babiri ngo babaga ngo agahaguruka ashingamo inkota akagenda inkota yahagurukiraga mu nkota ebyiri zishinze mu bahungu babiri mu mpinje ebyiri z'ibisore mwabakura he ku munsi yahagurukaga kangahe banyihangane sindakoresha amaterime yakoreshwaga ibwami kuko nshobora kuyibagirwa agiye kureba inka yabagiye kureba ingabo niba yarazirebaga yabagiye kwiherera sinzi ukundi babyita yabagiye tusipoze ko haguruka inshuro ngewe wenda ku munsi ishobora guhaguruka inshuro zirenga 8 ngo babara abana 16 uzo ni minimum 16 ku munsi hanyuma akabaho akayobora imyaka 33 arya musinga yayoboye imyaka 33 ubaze abana 16 ku munsi b'abahungu igihugu kiba kigira abahungu ishwe ibyo rero ni kuvanamo abantu ibyo bintu byo gutamba kuvuga ngo yatambye umuntu ari ukuvuga ngo buri wese kujya batunga miliyoni 100 bisaba ko yatambye umuntu abantu baba barashize kuko batunze miliyoni 100 aba miliyari ubwo barangiye ibaze none niba bitavugwa ku muntu utunze miliyari 5 ko yatambye abantu yago arayatamba ngo agira iki izo miliyari 5 birashoboka arazifite aratamba kugira ngo ave muri YouTube ajye muri musique ibyo bigasaba igitambo cy'umuntu urumva imyumvire turimo ni ikibazo kandi ibyo bishobora no gukreye umwuka mubi nk'umuntu wari ufite spirit yo gufasha ikamuvamo no se niba yagweri ya host inzo muntu ngamufashe ubunange kujya kuri TV10 natambye ariko abantu shebandi kuko yagweri niba yari yafashe umuntu ngamufashe akaba ari kuvuga ko yamutambye undi muntu azaje gucumbikira umuntu azavuga ati nagira ikibazo ni ikibazo iyo rero ni imyumvire igomba inzego ntabwo mvuga iza leta zonyine ari iz'amadini ari iz'abikorera ari iza societe civile n'itangazamakuru kuvana abantu mo ibyo bintu kuko umuntu wese uzajya apfa bazajya bamutwera ngo yatambwe na kanaka ariko baramutamba ngo avanemo iki ubwo tufashe ngo tugera kuri gitifu umurenge 116 bafite abo batambye abameya 30 bafite abo batambye abavisi meya 30 gutyo ukazamuka kuri gitifu w'akarere ukazamuka wenda tuvuge ko wakagari watatamba ubwo uhereye kuri abo bantu kuvuga ngo baratamba ukagera ku byagurya ukagera hehe twaba twarashize nta muntu wabuhari niko bimeze gutamba yatambye umuntu muri 2023 urumva ko yarabisobanuye avuga ko uwo mwana yagiye afite udufaranga amarayo iminsi 3 abantu barabibona kandi koko ibyo ni ibisanzwe usibye no mu cyaro cyatabagwe ku gafaro n'ahandi werekanye ko ufite ibihumbi 100 mu mwiko fata ari muri telefone hare byakugora kubikura usinze ibyo birasaba abagizi ba nabi babaho abambura abantu babaho kuvuga ngo nuko ngo yamutambye ari inshuti kuki se ataba yaratambwe n'abavandimwe be ubundi ntago bavaga indimwe umuturanyi biganye wenda primaire baturanye ku musozi aramufasha ati none we yamutambye yatari ya reka mve kuri iyo saga wenda ne gutindaho cyane nabonye bavuga ko bazadusobanurira byinshi bibyerekeyeho ariko wenda mbere ariko badusobanura bagira tuzabiteramo imetero kuko ari bishobora gusobanurwa nabi buri wese mu nyungu ze bisaba ko hagira undi muntu nka Godfather cyangwa n'undi muntu akabisesengura bati ahangaha utuhisha iki ahangaha tubeshya iki ahangaha uri mukuri ahangaha uri mu kinyoma so rero wenda nibiba byararenze icyumweru bimwe na bimwe umuntu agenda agarukaho reka ndeviye mve kuri ibyo ngibyo byabayago The Ben yakoze ubukwe nubwo nabonye hari bavuga ko aramutega iminsi ariko ibyo ntibibura ariko kandi Titi Brown nawe yaragize ntibibura ariko ntibyagombye nayo ni society irwaye ubundi kera abantu bakoraga ubukwe tukabashengerera yagutumira atagutumira umuntu uzi ko yakoze ubukwe wagomba kujyayo abantu jewe nabayeho banabaheka ariko ingobyi ihetse umugeni yacaga ku irembo ry'iwanyu ukayikurikira mpaka wigiye aho bamujyanye
kugira ngo ubukwe bwari ibyishimo none dusangiye ngo nubwo umushatse ntimumuzamarana kabiri ibaze vraiment arakiri muri dote rega abantu we akiri muri dote ngo ntimuzamarana kabiri si bubwiwe n'iki urumva ko mije profe nayo ifite akazi kenshi na societe irimo ibibazo urabona ko urugo ruzasenyuka bakiri muri dote yampaye kabisa aha byarigoye burya hari message zagombye gutambuka abantu gutinda urugo kuba rwakubakwa rugakomera rukaramba harimo n'abasenga ariko nanone bikava mu mitima y'abarushinze iyo wemeye ko ibyo hanze environment igusenyesha urasenya ariko iyo uvuze ngo mfite inzu wo nemeye naje mbizi bakabwira wo musinzi se muzashobokana nta n'iminsi ibiri uti naje nzi kwanywa hanyuma se uriya mugore w'umunebwe uzamushobora naje nzi ko ari umunebwe ntago namuzanye ngo mpingire tuzafatanya hanyuma se ko ari umusambanyi aramaze buriya urumva the Ben atangiranye umwenda w'igitego bamuteze iminsi ubwo honeymoon ye izaba yo kubanza kumenya guhangana n'aba bantu bavuze bya bindi nakabaye agomba kumenya ngo kuko wa mwenda w'igitego uzavuga ngo uriya mudamu yitwa Pamela nagira agakosa gatavuga akoze ajya abanza ati kandi koko bavuze ngo tuzamarana kabiri bisabe ngo abanza asibanganye icyo yihanganira ako gakosa kuko bibaye wa muntu ahita ati sinabivuze rubanda rw'umwami ibaze vraiment oya kado yanditseho hasi please save this tweet ibaze aryo uraho yitwa nde gapipiri niko yitwa gapipi gato cyangwa gapipiri niko yitwa uwo muntu nyebyo nyine urumva kubona abana barakundanye buriya ikindi nuko ariyo tweet twahisemo n'abandi nagiye mbona rwose n'abandi bavuga se ko abamuha felicitation quand même afite ikihe kibazo cyangwa uriya mukobwa afite ikihe kibazo ntacyo nakihize bo abantu babana ku mpamvu zinyuranye ingo ziramba nyinshi ingo ziramba zikanakomera nyinshi ziba zishingiye ku rukundo ariko muri monde ya benefice tugezemo twaba tubeshye ngewe ku bwanjye sinabeshya abakurikiye Karegeya Umari pano ku ingo zose zubakiye ku rukundo yego hari ibindi bikenerwa umuryango ubukungu environnement urubyaro ibyo bindi bigenda birwubaka iyo ushatse niyo utakundana n'umukobwa wajya ukajya kumurambagiza ufite ibindi ukurikiye wenda ukurikiye amashuri ariko uko ugenda ugerayo uko umuryango ukubaha uko nawe mubanye rugenda rwiyubaka yego iyo ugamije kubyara naho waba ukunda kajana mugashakana mukabura urubyaro ruragabanuka ariko hakazamo ubutwari bwa rwa rukundo mwagendewe nzi abantu bamaze 10 n'ingahe hari abamara 15 bakageraho bakabyara hari abamara 10 hari abamara 5 ibyo byose ni ukwihangana iyo baguteze iminsi rero rwa rubyaro ukarubura isaha warushakiraga hari n'abapanga ngo tubanze twiyubake economically financially tuzabyare ku mwaka wa 5 noneho mutabyaye ku wa 2 ntago mubwira abantu bose mutabyaye ku wa 2 bagatangira ndibuka isomo ntuza isomo Pastor Arenuma yigishije ku bukwe bwa Prince Kid ati ubu ndabizi ba nyirasenge ukwezi kumwe kuratangira bajye bagenda bakandakande ba nyirasenge ba Prince Kid bakandakanda inda ya Elsa bati nta kirimo batangira bavuga ati umuhungu wacu rwose yararumbije nta mugore yashatse kandi bo bafite plan bakoze yo kuzabyara uranyumva none rero bari batangiye ngo ntibazamarana kabiri ntuzi icyo bazapfa ntuzi icyo bashakaniye niba barashakaniye ubwiza it's okay niba ari urukundo it's okay niba ari amafaranga it's okay ikibi nuko niba ari urubyaro kimwe muri ibyo gishobora kuba ikibazo ariko kibaye ikibazo batangira urugo bagiye kurwubakira ku mwenda w'igitego bizajya bibanza kuvuga ngo ningiranya gapipi gato aravuga ko yavuze ukuri ubwo rero ni ukururwana nyine ni ukururwana niko tubaho abantu barabana nubwo gatanya ziba nyinshi ariko nukureba ngo abahimariye abangana iki abasezeranye bangana iki gatanya ni nyinshi juvebye par rapport yuko twakagombye kugira umuryango abantu bagombye gusezerana akaramata koko hakaboneka za gatanya nkeya ariko hari abamaranye 50 ans nubwo wenda tutabashaka ngo tubahe mikoro cyangwa batayemera barahari bangarambe bano
ariko nanjye ndegeje 20 wakamvuze nkani nanjye wakamvuze 20 nawe warakukuje arewe oya hakukuje umudamu wanjye okay reka ntababaziva uvuga ngo ariko byanze bikunze abantu baba bana ari babiri yego ntago mwavukiye hamwe ntago mwakuriye muri conditions zimwe ntago mwize hamwe ntago mwariye kimwe ntago mufite imico imwe muhuye kugira ngo mubumwe frère Brianne ubu yabaye padiri Brianne dusabe Yezu watwigishaga religion muri za 89 navuga ngo atwigisha religion kubijyanye n'isezerano navuga ngo principe y'isezerano yo gushyingirwa navuga viwanyu nanjye mvi wacu duhurira iwacu va kwa so na nyoko nanjye ve kwa data na mama duhurira iwacu kwanjewe nawe mu rwacu none duhuze ya mico itandukanye tubeho umwaka umwe ushire nta muntu warakuranye n'undi ntago ari umushiki wawe ntago warakuranye umwe afite ingeso ze undi afite ibyo akunda ukunda ifiriti utanywa amata ugona unutse ibirenge unywa inzoga urwaye igikara ariko mwashimanye kugira ngo mujyane mu murongo umwe mwubaka umuryango nyarwanda mwubaka n'igihugu ntabwo rero mwashinze wo kumara amezi abiri noneho hari n'ubukwe baba bufite budget ya miliyoni 30 ibaze izo miliyoni 30 iyo mumaze imyaka 5 rukasenyuka mwayapfushije ubusa yagomba kuba avuyemo ikindi kintu ari nabyo inyigisho zihabwa imiryango zakabaye ari nizo cyane kubanza miliyoni 30 wakoresheje kubutegura inama z'ubukwe zabaye 5 watesheje abantu umwanya ubukwe bwajemo abantu 500 wabatesheje umwanya wagombye gushaka kuvuga ngo de force majeure ishobora gutuma haba gatanya niki hari n'ibyihanganirwa ko mu mategeko aravuga ngo gucana inyuma byakwihanganira pourquoi pas kuko ntabwo uzi neza ko uzashaka batazabikora yego nabyo ntabwo bihagije nubwo amategeko yabiteganya ngo guturugu guteze nundi ashobora kuruta kwihanganirana ni ngombwa hari abagore b'intwari rwose ujye ubona umugabo yafatirwa nk'umwikosa ryo gucana inyuma wenda bikaba byateyemo na zaribu na polisi urugero wandimbati ari expose uburyo yitwaye mu kibazo twese twarabibonye oya hari n'undi mugabo w'inshuti yanjye cyangwa se umugore we niwe inshuti yanjye ariko bo bituraziranye yari umuyobozi mu majyepfo mvuza akarere bahita bamumenya bamupangira ngo yasohokanye n'umukobwa wo mu kigo cye hano mu mujyi za Kacyiru umugore yabaye intwara azavuga ati ariko sha niko ati umva sheri harya ngo bagufashe baratinze ngwino twitahire iyo umugore aje bihita bitakaza agaciro cyane kuko niyo mpamvu dushima na leta yahinduye amategeko kugira ngo abantu badahora mu butiku n'ubutiriganya hindura amategeko ubundi mbere wabonaga umugore wa kanaka n'umugabo wa kanaka ugahita wihamagara polisi cyangwa inzego zibanze zigakora ubu itegeko rivuga ngo uwemere gutanga ikirego ni nyiri umugore cyangwa nyiri umugabo nyiri guhemukirwa wiciwe amasezerano byaragabanutse rero nuvuga ngo rero nicyaba nyiri wiciwe amasezerano ni ugenda akavuga ati i dossier mu muntu wanjye twitahire izizira twigendera ariko dufite kesi z'abagore bajya gushinja abagabo cyane aho kugira ngo amubabarire zibaze kuba kabiri harira kabashinja umugore yandimbatiwe n'intwara ararenze uriya umugore mukuru utari Fidausi ararenze biriya nibyo byakabaye ahubwo nuko batamuzana kuri kamera we ubanza yarabyanze uriya yagatanze ubuhamya uburyo yakiriye biriya bintu akigisha abagore ariko umugore baratangira kumubwira ngo umugabo wacudikanye na nyirakanaka agahita yishyura abaneka hari kesi nzi rwose umugore n'umugabo bari inshuti noneho umugabo w'umwe n'umugore wundi bashyira hamwe bangaja umunenzi ingenzi ishonje yishyuza abishinzwe kugenza urumva amafaranga bapfa ubusa uri gusahura urugo ngugiye kunekesha vraiment urumva rero ariko byiza tujye tugira umuryango muzima ntabwo gutega iminsi couple igiye kurushinga ikabyarira igihugu igakorera igihugu ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza pe abantu tujye tugira message ziri positive yego message ziri positive batangira akazi mama sazakamaraho kabiri ndibuka sinzi ibindi bavugaga hari ndi kubure bageze amajanja kandi maze kuba ubukombe imwe yakoreye ubukwe i Bugesera yande
umuhanzikazi Gafaranga na no Clement na Knowless ubuse ntibabanye bamukoreye kwirebero ahubwo batuye okay ubuse ntibabanye cyane cyo kugira ariko cyo kuba umusitari si imyaka 10 ntigiye gushirara kuba umusitari si ikintu nyine urumva buri couple igiye igerwa amajanja kuriya cyaba ari ikibazo cyane ya nibyo ngibyo reka tuye dutangana message ziri positive tubabwire ko amakaro meza kwikaro plaza ariko yaze kuba mu nzu isize amarangi ya Weather Guard yo kwikaro plaza n'amakaro ya ikaro plaza bakagutega iminsi ukemera ko ugasohoka muri iyo nzu nyuma y'imyaka ukabitaba cyangwa ukabita vraiment ntarangete za ikaro plaza waravuditse waratumije mabuye mu Bushinwa kwa Manuel kuri granite marble inzu bara abo bari mufite gahunda mushaka kujya kwikaro mubahamagare uhamagare 0783 450 46 umwubatsi muzima Vision Limited nimero ya Nyandwi Mathieu muhamagare iheruka 99 hanyuma ufite imodoka gerageza ushaka umushoferi wize kwa mwarimu Clement 0782 48 3722 imodoka yawe uyikoreshe muri VK2 Green Tech bafite imashini zipima uburwayi bw'imodoka hanyuma akaguha amavuta yitwa X1R babwire nimero ni 0782 96 80 abo ni VK2 Green Tech ubwo rero tugeze kuri Giramata Stella Company Limited ibashakira abakozi kabahuza nayo ikabafasha kuba managinga amata kabyara amavuta agakomeza akabikurikirana bakaba bafite umunyamategeko havutse ikibazo niba ari ubuhuza niba ari urubanza byose bakabibagiramo ariko akarusho gira amata afite naho nuza afite amapartement kwirebero rwose abantu nibiro rwose byumwereko abantu bari muri diaspora abantu bari kuza mu vacances bari bumare igihe runaka ariko n'abari mu Rwanda nawe ushobora kuba ukeneye kuganira n'umuntu wenda utamujyana iwawe abona personal retreat voilà retraite personnelle ushobora utajya kuganirira iwawe inimero suzifite nimero za 0785 7 so rero aho na hano kuruhukira retraite nanjye nzajya nyigira muri ka weekend ngiye kuruhukirayo ngiye kuruhukira muri inimero mwazumvise zagira amata maze rero sezera niba ariho twibagiwe tuzamwamamaza ubutaha ikaro plaza mwarimu iyo mu Bushinwa ntago twayitanze gitange granite marble akamenyetso ko guteranya 46 130 630 42 720 bahamagare Manuel ubwo izo tudatanze ni za Mathieu ariko umuntu namamaje nibeshye nimero cyangwa se mukamukenera nanjye mwamamagara nkongera nkaziba niko bimeze so nibyo ngibyo rero reka tunahinira hangaha Karegeya ntabwo wavuze kuri akantu gatoya kuri nani kuri ka ya Titi mu bibazo hari umuntu wanyandikiye ntabwo muzi uriya mwana ariko avuga ati nareke kujya mu itangazamakuru buriya ku itangazamakuru naryo risigaye risa naho rishobora kuinfluencer positivement ou negativement imwe mu myanzuro niyo umuntu yagufungishije cyangwa se waburanye ugatsinda cyangwa ukagirwa umwere none ukajya mu itangazamakuru wa muntu akomeza kwita agatoki ku kandi akibuka n'ingingo birengagije nguko uko bimeze birashoboka urukiko riba rwaramurekuye rwaramugize umwere pariki ntinyurwe yajurira ariko nawe agabanye iyo mihanda hari umusaza wampaye experience nawe umwana we byamubayeho gutyo hari umuntu wamwitendetseho niko tubivuga ariko yabwiye umwana bati cicika ntujye mu itangazamakuru urabwika umuntu yarampamagaye ati mubwire Titi Brown ntajye mu itangazamakuru so niyikarume ategereze ubujurire bushobora guhabwa agaciro cyangwa bugateshwa agaciro bwa parike cyangwa se niba unahabwa agaciro yongera burane n'urukiko rwajuririwe rushobora kongera ukamugira umwere ariko nave muri media ubu nanjye niyo mpamvu ubona nitunze ntabwo nzongera kuvuga iminsi nagiye hariya kwa kundi mva yango Karegeya yavuye muri rimwe Kimihurura reka da amadosiye nukuyabarekera ukarekera inzego zigakora ariko muri make
nuko kandi wakoze ya nibyo ngibyo rero reka dushimire abadukurikiye mwese dushimire Urban Boutique cyangwa se Urban by City Blue cyane hari amafu n'amafunguro rwose na service nziza pe ariko baza ahantu wicara basangana gutya yego ni hazima so dushimire na Fisi kuri kamera mu gihe agiye gukupa dushimire n'abandi mwese abakoze subscribe n'abatarayikora yaboneka mukoreho twaguke mwakoze cyane